Mu ndebere umuntu yaje ahuruye, aje gushaka imigati n'ibitangaza, Yesu akamutunganya kugeza igihe avuga ati: "Mumbambe ncuramye", kugeza igihe yemera gupfira umwami. None twe dufite agakiza koroshe katihanganira n'amagambo gusa. Ntabwo abantu benshi bigisha ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Bigisha ubutumwa gusa, apana ubw'ubwami bw'Imana. Ubundi mu isi nta rukundo ruhari. Ahantu honyine isi yari ikwiye kuza ku ruvomo hari mu itorero, ariko mu matorero ya gikirisito naho hamwe na hamwe urukundo ruhari rugerwa ku mashi. Ikindi, mu bwami bw'Imana abantu barahinduka bakareka ibyaha, ibito n'ibinini. None twe abantu benshi basenga ntibasenga Imana kuko bayikunda, bayisenga kuko bayishakaho amaramuko. Iyo twasenze tukabana n'Imana neza, iduha amakuru. Abantu b'Imana ntabwo batungurwa, ntacyo izakora itamenyesheje intore zayo. Dukwiye kuba turi abantu bagira ingeso nziza aho twirirwa, kugira ngo umunsi Imana yasuye imitima yabo izahere ku mbuto twabereye. Iyo ucanye itara biri automatique, umwijima uhita uhunga. None ni gute umwijima wabuditse kandi itara tuvuga ko ryaka? Ntabwo nzi ikibazo cyabaye. Dusome Matayo 28, umurongo wa 18. Matayo 28, umurongo wa 18. Matayo 28, umurongo wa 18 turageza kuri 20. Nuko Yesu arabegera, avugana n'abati: "Nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mpera y'isi. Amen." Ni ku munsi wa 13 musenga musaba Umwuka Wera. Mwagize neza. Na nyuma ya 21 na 85 muzakomeze musenge. Hanyuma mufite icyifuzo cyiza cyane cyo kuzura Umwuka Wera, ariko nagira mbabwire ko Umwuka Wera ni umwuka wagikoze, ntabwo yawuduha ngo tuwicarane hano. Niba twiteguye kumugendera, niba twiteguye kujyana ubutumwa bwiza kugera ku mpera y'isi, ntacyo atazakora, ntacyo atazakora. Tugiye kuganira abantu bahawe Umwuka Wera cyangwa se bahawe izi mbaraga bakwiye kwagura ubwami bw'Imana bugakwira mu nzego zose zitandukanye, mu buzima bwose bw'igihugu, mu buzima bwose bw'abantu, kubera ko nicyo Umwuka Wera yaje kumara, ni uguhera i Yerusalemu, Yudaya n'i Samariya kugera ku mpera y'isi. Nge nifuje ko tuganira ku bantu biteguye guhagurukana izo mbaraga bakazijyana ku mpera y'isi. Abo bantu ni abantu bamwe bonyine, ni abantu bamwe bonyine, ni abigishwa ba Yesu. Nibo bantu bashobora kujyana ubutumwa bwiza ahantu hatandukanye. Mu Rwanda ntabwo turabasha gutandukanya abakirisito basanzwe n'abigishwa ba Kirisito, ntabwo turabasha kubitandukanya. Imwe mu nyota mfite nifuza ko Imana izahaza nkiriho ni ukubona itorero rihindura abantu kuba abigishwa, ridahindura abantu kuba abayoboke babo. Subiremo: nifuza kuzabona itorero rihindura abantu kuba abigishwa, apana kuba abayoboke babo. Nageze muri iki gihugu muri 96, hanyuma ngira ikibazo kuko nabonaga ibyitwa ubukirisito bikwiye gusubirwamo, nabonaga hari ukuntu. Hanyuma naje kubona igisubizo muri Rwanda Shima Imana kuri Stade Amahoro, aho abashumba bakuru ba représenta rego b'amatorero bakoze déclaration bavuye i Musanze, bayise déclaration ya Musanze. Uwo munsi kuri Stade Amahoro bavuze ngo: "Turihana imbere y'Abanyarwanda n'imbere y'Imana." Ko twahinduye abantu kuba abayoboke bacu, ntitwabahindura kuba abana b'Imana. Nibyo byabyaye Jenoside yakorewe Abatutsi. Nahise numva wow, nahise numva nduhutse, numvise mbonye igisubizo gikomeye, kubera ko abantu benshi ni abayoboke, si abana b'Imana. Nakubwira ibimenyetso nk'100 bigaragaza ukuntu abantu benshi ari abayoboke. Hanyuma ni bande bashobora kujyana ubutumwa bwiza? Ni abigishwa ba Kirisito, ni abigishwa ba Yesu. Yesu yaravuze ngo mugende muhindure abantu kuba, apana abayoboke, apana abayoboke b'itorero cyangwa se idini, abigishwa ba Kirisito. Yesu mu guhindura abantu kuba abigishwa yakoresheje amatsinda ane. Irya mbere ryitwa "Ngwino urebe", abantu baza aho bahuruye baje gushaka imigati n'ibitangaza. Itsinda rya kabiri ryari "Nkurikira", ba bandi baje bahuruye akagira ababwira ngo "Nkurikira". Hanyuma itsinda rya gatatu bari ryitwa "Bana nanjye". Hanyuma itsinda rya kane ryari "Ngwino upfe". Mu ndebere umuntu yaje ahuruye aje gushaka imigati n'ibitangaza, Yesu akamutunganya kugeza igihe avuga ati "Mumbambe ncuramye", kugeza igihe yemera gupfira Umwami. None twe dufite agakiza koroshe katihanganira n'amagambo gusa. Mu by'ukuri tutabeshe, tuzamugendera he mu gihe tutemeye guhinduka kuba abigishwa? Abantu bashobora kujyana ubutumwa bwiza mu nzego zose cyangwa se mu bice byose ni abantu bemeye kuba abigishwa, nibo bonyine. Abo bantu rero ni ubuhe butumwa bakwiye kujyana? Abo bantu bahindutse kuba abigishwa ni ubuhe butumwa bakwiye kujya kwigisha? Matayo 24 umurongo wa 14 haravuga ngo: "Kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize." Ntabwo abantu benshi bigisha ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Bigisha ubutumwa gusa, apana ubw'ubwami bw'Imana. Ndaza kubabwira ubutumwa bw'ubwami bw'Imana ukuntu buba bumeze. Buba buri holistic, buba bwuzuye, buba bugera mu bice byose, umwuka, ubugingo n'umubiri, kandi bukagera mu bice byose nyine bigize. Dukwiye kwigisha ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Amashuri ya théologie amenshi, iyo ugiye kwigira théologie mu itorero, muri kaminuza y'itorero rimwe runaka, barakwigisha, bageramo hagati bagahita bacomekamo akantu kabo. N'abigisha nabo bigisha ibintu byiza, hanyuma bikazarangirira mu bwami bwabo, apana ubwami bw'Imana. Abantu bari hano rero, nimuhabwa izo mbaraga, muzigishe ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, butari ubuhindura abantu kuba abayoboke gusa, ahubwo buhindura abantu kuba abana b'Imana. Ubwami bukora bute? Hari hano higeze kuba inama ya CHOGM, nibaza ko mwese muyizi, yarimo ibihugu 56. Hanyuma muri ibyo bihugu, 15 muri byo ni ibihugu bidafite ba perezida, bifite ba minisitiri b'intebe gusa. Bigendera ku mahame cyangwa se byakoronijwe n'Abongereza. Reka mbabwire ubwami uko bukora. Ndashaka kwifashisha ubwami bw'Ubwongereza kugira ngo wumve ubwami bw'Imana. Ibi bihugu 56 hari ibintu bahuriyeho. Icya mbere ni ururimi, bose bavuga Icyongereza. Ikindi ni amategeko yanditse, amategeko muri ibyo bihugu abasa. Ikindi nanone ni imiyoborere ya politiki, uko bayobora mu Bwongereza niko bayobora no muri Kenya. Ikindi nanone ni uburezi. Abantu bakoronijwe n'abantu bavuga Igifaransa, twebwe abanyeshuri bashobora kuba baruhuka kuva mu gihe cy'izuba, baba baruhutse, ariko bishoboka ko abize mu Cyongereza bo atari uko bigenda. Imyubakire y'imijyi n'amazina yaho, ushobora gusanga muri Kenya hari amazina y'uduce runaka ajya gusa n'ayo mu Bwongereza. Ikindi, ahantu hose hakoronijwe n'Abongereza ushobora gusanga idini rya Anglikana ariryo rihiganje, kubera ko ni idini ry'igihugu. Ikindi ni imigenzo n'imico ishingiye ku bwami. Bose bakunda agakawa ka nimugoroba. Hari ukuntu baba bameze nyine, bitwara nyine, uko bafungura, uko bavuga, uko mu Bwongereza bimeze n'aho bakoronije niko bigenda. Ni no gutwara imodoka batwarira ibumoso, kubera ko ni ubwami bw'Ubwongereza. Hanyuma ibirango biri mu mabendera yabo akenshi biba biri mu intare, nk'uko mu Bwongereza bimeze. Hanyuma ni ibiki biranga ubwami bw'Imana, kugira ngo turebe niba twarigishijwe ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana? Ba bantu bahindutse kuba bigishwa bakwiye guhagurukana ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Ikintu kiranga ko ubwami bw'Imana bwageze ahantu ni ukugira umutima musha n'imico misha, ni ukugira umutima wahindutse. Mugire umutima wari muri Kirisito. Ariko mbabwize ukuri, umunsi umwe narindi ahantu hatari hano mu gihugu. Noneho ni mu bantu batemera Imana, batemera Yesu. Hanyuma barambwira ngo hano muri aka gace, ahantu hakorerwa ubucuruzi, ngo niho hantu honyine usiga telefone bakayikubikira, aho ugarukiye bakayiguha bayigushiriye no ku muriro. Hano niho hantu wibagirwa amafaranga menshi, wagaruka bakayaguha. Noneho nibuka ko twebwe bibira telefone mu rusengero. Noneho ndibaza aka gakiza byibuze katadusigiye indangagaciro. Muri ubu bwami bw'Imana twarabwakiriye mu mwuzuro. Byibuze byakagombye kudusigira indangagaciro, basi indangagaciro. Hanyuma ikindi kiranga ubwami bw'Imana ni urukundo dukunda Imana nubwo dukundana hagati yacu. Ubundi mu isi nta rukundo ruhari. Ahantu honyine isi yari ikwiye kuza kuruvoma hari mu itorero, ariko mu matorero ya gikirisito naho hamwe na hamwe urukundo ruhari rugerwa ku mashi. Mu bwami bw'Imana abantu bakunda Imana, bagakundana na hagati yabo. Ikindi nanone, bera imbuto z'umwuka. Birambabaza cyane iyo abakirisito, abapagani bavuga ngo ngewe ngo hagukoresha umukirisito, ngo nakoresha uwo utari we. Ubwo batubuzeho iki? Imbuto. Dukwiye kwibwiza ukuri, tukibaza byibuze imbere yo guhagurukana ubutumwa bwiza tukabujyana mu bice bitandukanye, ubwo butumwa bwiza bwabanje bukatwubakira indangagaciro, bugahindura. Uzi ko umuntu akubesha murebana mu maso yumutse neza, nta kibazo, ukumirwa pe. Umuperezida wa korale yigeze kumbwira, ambwira ngo: "Pasita," ngo, "uyu munsi ngo ndatogwa kuba perezida," ngo, "hanyuma ngo nzakubanira neza." Ndamubwira: "Hindukira undebe mu maso, ninde yakubwiye kuri butogwe?" Ahita araseka, aravuga ngo: "Pasita," ngo, "reka ibintu by'ubutagatifu tuba tubizi." Nkurikira iryo jambo, usanga amaze hafi amezi 2 yiyamamaza muri buri rugo rw'umuririmbyi. Kandi abaperezida bamukora ntitubahemba, ariko kuko wageze icubahiro, ntiyabasuye bagwaye, ntiyamenye ibibazo bindi bafite, ariko kuko wageze gusa icubahiro. Mwaretse byibuze ubutumwa bw'ubwami bw'Imana bukabanza kuduhindura. Ikindi, ahantu hari ubwami bw'Imana haba hari ubumwe. Yesu asengera abigishwa bavuze ngo: "Bahe kuba umwe nk'uko turi umwe na Data." Ikindi nanone, abantu babaho ubuzima buri mu kuri, ntabwo babaho ubuzima bubiri. Iyo urebye abantu bitwa abakirisito benshi, ushobora gusanga babaho ubuzima bubiri, ubuzima bwo mu rusengero n'ubuzima bw'inyuma y'urusengero. Ikindi, mu bwami bw'Imana abantu barahinduka, bakareka ibyaha ibito n'ibinini, hanyuma bitoza kubana n'abandi amahoro. Mu bwami bw'Imana abantu bashishikarira gushaka ubwami bw'Imana kuruta iby'isi. Hano munyumve neza, ntabwo mu bwami bw'Imana ari abakene, nta nubwo bivuga ko batagira ubutunzi bw'isi, ariko si bwo bashyira imbere. Yesu yavuze ngo: "Mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, nibwo ibyo bindi muzabyongererwa." None twe abantu benshi basenga ntibasenga Imana kuko bayikunda, bayisenga kuko bayishakaho amaramuko. Umunsi umwe nagiye kubwiriza ahantu bari bafite iteraniro ryirirwamo, hanyuma hari abavugabutumwa barenze nka batanu. Umwigisha wa mbere yigisha ibiryo, n'uwa kabiri yigisha ibiryo, n'uwa gatatu ibiryo, n'uwa kane ibiryo. Noneho mbura ahantu ndi buhere. Muzi ko inzara ituma umuntu acurika ibyanditswe, akavugisha Bibiliya ibyo ashaka ko ivuga atari ibyo yavugaga. Mu bwami bw'Imana abakene barafashwa. Hanyuma mu bwami bw'Imana abantu babwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, ubutumwa bwiza bwuzuye. Hanyuma tuzanyura mu yihe nzira kugira ngo tugere kuri ibi, tubashe kuzana abantu benshi kuri Kirisito, cyangwa se guhagararira ubwami bw'Imana aho twirirwa? Icya mbere, Dukwiye kubanza kumenya ibibazo bihari hano hanze. Hari ikihe kibazo? Imana niduha imbaraga, tuzajya gukemura ikihe kibazo? Iyo twasenze tukabana n'Imana neza, iduha amakuru, ikatubwira ibitero Satani agiye kugaba. Iyo twase, abantu b'Imana ntabwo batungurwa, nta kizakora itamenyesheje intore zayo. Ikindi nanone, dukwiye kuba tuzi icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ahandi tuzakura amakuru ni ukumenya gusoma ibihe. Yesu yaravuze ngo iyo mubonye umutini utoshe, mumenya ko imvura iri hafi kugwa, ariko ntabwo muzi kumenya ibihe by'Umwana w'umuntu. Dukwiye kwiga gusoma ibihe, tukibaza ngo iki gihe kivuze iki, tucitwaremo dute? Ikindi nanone, dukwiye kuba dufite n'amakuru asanzwe. Mu kagari utuyemo havutse abana bangahe? Mu kwezi cyangwa mu mwaka hapfa abantu bangahe? Reka mbivuge mu magambo yoroshye: niba abantu bavuka batangana umubare n'abakizwa bashasha binjiye mu itorero, turi munsi y'umurongo, turi munsi y'umurongo. Ariko birasa nk'aho bitadushishikaje no kumenya abana bavutse mu kagari dutuyemo. Biragoye kubona itorero riri mperuka ahantu mu itorero rimwe, hanyuma mbaza umushumba, ndamubaza: "Hano mufite abakristo bangahe?" Ambwira hafi 500. Ndamubaza: "Mu mezi 6 mubatiza abantu bangahe?" Arambwira ngo ni 20, ngo iyo benshi ni 20. Ndamubwira: "Business yawe ntabwo yunguka." Ni ukuri kose, niba abantu 500 babyara abantu 20 gusa mu mezi 6, iyo business ntabwo yunguka. Njye ntabwo nayikora. Biteye ubwoba kuba umuntu amara umwaka umwe, 2, 3, 5 atarazana undi muntu n'umwe kuri Yesu. Yesu yaravuze ngo ibisarurwa ni byinshi, ariko abasaruzi ni bake. Dukwiye kuba byibuze tuzi ikibazo gihari. Mu kagari utuyemwo hafunguye utubari tungahe? Ngewe iyo mbonye inkuru ivuga ngo Bralirwa ngo yarungutse ngo bikabije, ngo mu mezi 6 abanza ngo yarungutse cyane, mba nzi icyo bivuze. Ni gute bene wacu barimo kwicwa n'ubusinzi, twe tukaba dutuje, dufite amahoro? Birashoboka ko tubiterwa n'uko tutamenye icyo Yesu yakoze mu buzima bwacu. Yesu yaragukuye mu rupfu rw'irimbukiro, akaguha ubugingo buhoraho, ntiwakwifuza ko ari undi muntu n'umwe ku isi yazajya aho hantu. Ariko iyo udahaye agaciro icyo Yesu yakoze, nyine uba utuje, nta kibazo ufite. Ikindi, dukwiye gusengera ubuyobozi. Urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Timoteyo, ibice 2, umurongo wa mbere, ndashaka gusoma imirongo 2 woze kugeza ku murongo wa kane. Haravuga ngo: "Ijya mbere ya byose ndaguhugururira kwinginga abantu bose, no kubasengera, no kubasabira, no kubashimira, ariko cyane cyane abami n'abatware bose, kugira ngo duhore mu mahoro, tutabona ibyago, twubaha Imana kandi twitonda rwose." Nasomye inkuru uyu munsi ivuga ngo Trump ngo yegereje ubwato butware ibibombe kirimbuzi hafi y'Uburusiya. Nibaza ko namwe ari abantu babonye iyo nkuru. Hanyuma twebwe tukaba nyine nta kibazo dufite, sibyo? Reka mbabaza: mumenye ibibombe atomique isi ibitse, tugize nk'ibyago umwe mu babibitse akabyuka yenda yagize nk'indwara zo mu mutwe, nyine dukwiye kurenga gusengera ibirayi, tukarenga gusengera, tukamenya ko, reka mbahe urugero ruri hafi: Covid yasize itujegeje mu bijyanye n'ubukungu. Dutangiye koroherwa, Ukraine irwana n'Uburusiya, ibiciro byikuba kangahe. Hanyuma dutangiye koroherwa, Israel irwana n'Abarabu, birongera birikuba. Mwamenya bizagarukira he? Mwasenze Imana igatanga amahoro, tukabwiriza ubutumwa bwiza. Bibiliya yatubwiye ngo: "Ijya mbere ya byose ndaguhugurira kwingingira abantu bose, no kubasengera, no kubasabira, no kubashimira, ariko cyane cyane abami n'abatware, kugira ngo duhore mu mahoro." Muzi ikintu nkundira itorero? Iyo abera basenze n'abadakijijwe, Imana ibabuza gukora ibibi, hanyuma ubutumwa bwiza bugakomeza bukabwirizwa. Ntabwo twari kuba dutekanye duteraniye hano tudafite igihugu gifite amahoro, ubuyobozi bw'igihugu butabitwemerera. Aya mahirwe ntimugire ngo aba ahantu hose. Somaliya ntiwayabona, na Sudani ntiwayabona, n'ahandi ntiwayabona. Ni uko gusa nyine tumaze gusinda. Hari igihe dusinda amahoro, tukajya twumva tukagira ngo isi yose. Umwe yarahaza ahita avuga ngo mutwike ibigega, ngo isi yose irahaza. Ntabwo isi yose ifite amahirwe yo guterana gutya. Ubu hari abantu bateranira ahantu hatabaho kubera ko ntibafite ubwo buntu. Nidusenga, tujye turenga ibitureba, hanyuma dusengere nabo nabo. Cya gatatu, dukwiye gutoza abigishwa, ba bandi bahindutse kuba abigishwa, kugira influence. Dukwiye gutoza abigishwa kugira ubuhamya bufatika aho bari hose. Abantu bamwe bibwira ko umurimo w'Imana ungana n'aka kantu kari hano, aka kitwa uruhimbi. Ariko ngewe nemera ko ubaye muganga mwiza ubasha gutandukanya indwara z'ihungabana n'izisanzwe n'iz'abadayimoni, kandi ukaba wifitemo ubutware bwo kwirukana abadayimoni, mbega ukuntu waba uri umukozi w'Imana mwiza! Mu bucuruzi naho twahagarariye ubwami bw'Imana bigakunda. N'ahandi n'ahandi twirirwa dushobora kuhahagararira ubwami bw'Imana bikemera. Urwandiko rwa mbere rwa Petero, ibice 2, umurongo wa 12, haravuga ngo: "Mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi, nibabona imirimo yanyu myiza ibatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwa." Dukwiye kuba turi abantu bagira ingeso nziza aho twirirwa, kugira ngo umunsi Imana yasuye imitima yabo izahere ku mbuto twabereye. Ariko nibaguhamagara mu bitameze neza, bakabona uri umuntu yoroshe, azavuga ati: "Tu n'abamurokore." Urugero nkunda gutanga: umunsi umwe nagiye kuri polisi, hari icyangombwa nashakaga, barambaza ngo: "Ukora iki?" "Ndi pasiteri." Ngo naho n'inyuma hafungiye Pasita Manyanga. Numvisha mbabaye gusa. Mugire ingeso nziza aho mwirirwa, mugire ingeso nziza mu baturanyi. Hanyuma ikindi nari mvuze ni ugutoza abigishwa kugira influence kuri système y'isi. Matayo 5, umurongo wa 14, haravuga ngo: "Muri umuco w'isi. Umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha." Hano iyo bavuze isi, baba bavuze système iyoboye isi, baba bavuze isi y'ubutunzi, baba bavuze isi y'umwijima, abapfumu, abarozi, abacunyi, abakonikoni n'abandi. Ikindi, baba bavuze isi y'ibyaha bitandukanye, ibyo tureba hano hanze. Ikindi nanone, baba bavuze isi y'abantu basanzwe. Abantu b'Imana bagomba kugira influence kuri izi si zose. Muri umuco w'isi. Nta mpinduka zishobora kuba mu gihe abantu b'Imana bataraba umuco w'isi, ntabwo bishoboka. Hanyuma mumbwize ukuri, cyangwa se twibwize ukuri: iyo ucanye itara biri automatique, umwijima uhita uhunga. None ni gute umwijima wabuditse kandi itara tuvuga ko ryaka? Ntabwo nzi ikibazo cyabaye. Abakirisito bakwiye gutinyuka bakagira influence no kuzana impinduka nziza aho biri mu burezi. Hari ibihugu bimwe nagiye kubwirizamo by'abantu batemera ko Imana ibaho, ariko hari ikintu kimwe nakunze: abakirisito baho bashoye imari mu kubaka uburezi bwa gikirisito kandi butanga indangagaciro za gikirisito, kugira ngo abana babo baruhuke umuruho wo gusenga ibigirwamana by'aho hantu. Ariko twe n'ukizakize ku giti cye, ndaza kubigarukaho. Abakirisito bagomba gutinyuka bakajya muri politiki, bakajya mu buvuzi, bagakora itangazamakuru. Niba ntakabije, abakirisito, natangiye kubwiriza ubutumwa bwiza muri Kaminuza y'u Rwanda muri 98. Abantu nzi bize itangazamakuru muri kaminuza bakoze geste imwe gusa yo guhuza umutima, bakora igitangazamakuru kiruta Al Jazeera. Hanyuma tubuzwa n'igikuhuza. N'abacuruzi bakwiye kumenya ko bahagarariye inyungu z'ubwami bw'Imana. N'imyidagaduro nayo ikwiye kuba, dukwiye kuba turi kuri uwo musozi. Murashaka nkunda nkomeze? Hari indirimbo hano ku maradiyo n'ahandi henshi ziteye ubwoba no kuzumva, kandi abana banyu bazi kuzibyina. Indirimbo zuzuye content y'ubusambanyi kuva itangira kugeza isoje. Bamwe mu bitwa abakirisito bazitunze mu matelefone yabo. Sinzi bibagirwa umunsi umwe twari dusoje iteraniro, hanyuma umusore umwe ari kuzinga ibyuma hano, mpita numva ngo: "Nanyweye, nasinze, ndi mu kinya." Ndibaza dusoje iteraniro, ntihashira iminota 10, ahise ajya mu kinya koko. Ubukristo bukwiye kuzana impinduka, bukwiye kuzana impinduka. Hanyuma no mu kubaka umuryango, sinzi niba ingo z'abakristo zitari mu muyaga w'iziri gusenyuka. Iyaba izo mu rusengero zubatse neza, hanyuma izo hanze zikaza kwigira ku zo mu itorero, byari kuba ari sawa. Ariko mu ngo 10 zisenyuka, ushobora gusanga nk'enye muri zo ari iz'abantu bari bakora umurimo w'Imana mu nsengero zitandukanye. Cya gatanu, urusengero rukwiye kuba ahantu ho gutorezwa cyangwa se gutoreza abigishwa. Munyumve neza, gukomera kw'itorero ntabwo ukurebera mu bwinshi bw'abicaye imbere yawe, ukurebera mu bwinshi bw'abahinduye kuba abigishwa, ukabohereza guhindura abandi. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mugende. Dukwiye gutegura nanone abavugabutumwa bafite ubumenyi, bafite ubwenge n'indangagaciro by'ubwami bw'Imana, tukabohereza ahantu hatandukanye bitewe n'impano zabo. Ikindi nanone, dukwiye kwiyunga n'abandi bafite umutima nk'uwacu mu kuzana ubwami bw'Imana. Munyumve neza hano, bafite umutima nk'uwacu, bakiriye ubutumwa bwiza, bahindutse kuba abigishwa, bakiriye ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana kandi biteguye gufatanya natwe. Munyumve neza, ntabwo Imana yakora ikosa ryo gufata impano zose ngo izishyire mu muntu umwe. Ntabwo Imana yakora ikosa ryo gufata impano zayo zose ngo izishyire mu itorero rimwe. Rimwe riba rizi gusenga, irindi riba rizi kuramya, irindi riba rizi gutanga, irindi riba rizi kubwiriza. Abo bantu iyo bafatanyije bubaka umubiri wa Kirisito Yesu. Hanyuma ikindi, dukwiye kwiga gukoresha uburyo bugezweho butuma tugera ku bantu benshi icyarimwe, harimo gukoresha radiyo, televiziyo, imbuga nkoranyambaga, ibitabo, amafilime n'indirimbo. Dukwiye kwiga gukoresha uburyo bugezweho. Kuri ubu hari abantu bataguha viza ngo ujye kubwiriza bitewe n'uko batemera ibyo, ariko nta hantu bahungira isi y'ikoranabuhanga. Rimwe nigeze kubona umwana w'umusore kuri televiziyo yitwa TBN, yari muri Arabiya Saudite, ahantu batemera iby'Imana, ariho arasearchinga ku machannels, ahita agwa kuri TBN, atinzaho amaso gato, banza arimo kubwiza Billy Graham, ahita afatwa n'ubutumwa bwiza, ahita yandika message ngo ndi ahantu muri cave, ngo ariko ndihanye, ngo nakiriye Yesu. Hari ahantu wowe utakwinjira, ariko isi y'ikoranabuhanga yakwinjirayo. Dukwiye gukoresha inzira zose. Mu ndebera abantu bose twahuriye muri iki cyumba, buri wese kuri status ye abyutse ashiraho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Murebe abantu twabwiriza ku munsi uko bangana, ariko ntibidushishikaje. Icyakora iyo tugiye kurya neza duhita dufotora tugashiraho, iyo twaguze umwenda mushasha dushiraho. Si ni uko ntafite telefone zanyu mwese, nawe kuzajya mbibutsa baze nkavuga nti wakwihanganye, wakwihanganye. Reka mbaburireho gato. Mwari muzi ko biriya bintu tutazi aho babibika? Iyo wohereje umuntu ifoto, bamuha kopi y'iyo basigaranye. Mwabonye ko Facebook igarura udufoto two mu myaka nk'10 ishize? Bazabikugarurira we, bazabikugarurira, sinjye wahera. Mbonera kubwira n'abandi birirwa bajya kurira imbere y'itangazamakuru nk'aho kamera yahindutse umukansara. Ninde yakubwiye ko kamera ivura ibikomere? Ahubwo irabyongera. Wari uzi ko umwana wawe mu myaka 30 ashobora kuzaba minisitiri? Abanyamakuru tugira inzika we, bazakata ka kantu ka kandi uriho urarira, bagakubitisha umwana wawe yabaye minisitiri. Hari umugabo umwe wo mu bihugu by'i Burayi yabaye yiyamamarije kuba minisitiri w'intebe. Bigeze kuba abadiplomate muri Kenya. Hanyuma akina ari muri gardienne, yicaye hejuru y'akana k'akirabura, yafashe amatwi. Umva, twari utwana twigana muri gardienne. Ejo bundi yiyamamariza kuba minisitiri w'intebe, abanyamakuru bagarura ka gafoto, baravuga ngo afite ivangura, racisme, yanga abirabura, yaranabivukanye, biri mu maraso. Uzajya upostinga watekereje kabiri. Icya karindwi, dukwiye kunga ubumwe nabo duhuje intego yo kwamamaza ubwami bw'Imana. Nari kukivugaho, Yohana 17:21, ngo bose babe umwe nk'uko uri muri nge, Data, nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi bizere ko ari wowe. wantumye. Ikintu isi itinya ni ubumwe bw'abana b'Imana. Nicyo kintu gituma Satani ahaguruka agakora ibishoboka kugira ngo asenye ubumwe bw'abana b'Imana. No, n'abasitari dufite muri gospel ni umugabo n'umugore bahuje umutima. Sinshaka kubavuga amazina, nibo basitari dufite muri gospel. N'umugabo n'umugore bahuje umutima mu bucuruzi, gutera imbere biroroha, nta kintu na kimwe batageraho. Ndebera bizera tubashije guhuza umutima ukuntu twagera kure. Cya munani, dukwiye gushora imari mu kwamamaza ubwami bw'Imana. Nari mvuze ngo gushora imari. Umurimo wa Yesu n'uwa Pawulo yose yafashijwe n'abantu, abaterankunga. Bari bafite abaterankunga, abantu babafasha kwamamaza ubwami bw'Imana. Ku isi abantu bohereza abamisiyoneri benshi ni Abanyamerika, ariko nahoze ndeba uburyo babikora, nabwo numva biteye isoni. 95% y'amafaranga yose binjiza mu nsengero n'ibindi bikorwa agaruka kubaka ubwami bwabo, kubaka insengero zigezweho, ibyuma bigezweho n'ibindi. 5% gusa niyo bohereza muri misiyo, ahantu hataragira ubutumwa bwiza. Hanyuma muri ayo 5, 3 kose bayashingisha amatorero ahantu bafite umutekano. Niba baje muri iki gihugu, bazarishinga i Kigali kuko hari ibintu byose. 2 gusa niyo agera mu butarumva ubutumwa bwiza. Ku isi ituwe na miliyari 8, 2 gusa akaba arizo zimaze kumva Yesu, 6 zizagerwaho nande mu gihe tucubaka ubwami bwacu? Ni ryari tuzagera kuri abo bantu? Muri Afurika gusa hari amoko 16,000, nta n'umupadiri arabageraho, nta baracatamba ibitambo by'abantu. Twebwe turi nko kubaka ubwami bwacu. Nitutashora imari kubw'inyungu z'ubwami bw'Imana, dushora imari mu mupira, dushora imari mu myidagaduro, dushora imari mu gukuza impano z'abana, nitutashora imari tuzabihomberamo. Abanyaburayi bagize ububyutse, bubatse insengero hafi nko kuri buri kilometero hari igisengero cyiza. None ubu zimwe zabaye musée, izindi ni amadepo, izindi ziteraniyemo abantu nk'umunani, nabo bari hejuru y'imyaka 90. Kuri ngewe, gukomera kw'itorero ni ukurebera mu bwinshi bw'abicaye imbere yawe, ukurebera mu bwinshi bw'abo wohereje. Hanyuma ikindi, dukwiye kwitegura gukosora amakosa yose yakozwe mu muryango aho umuntu avuka. Ngiye kubabwira ibintu Imana yifuza ko tubonera mu muryango. Icya mbere, mu muryango niho umuntu yagomba kumenyera imvugo y'urukundo. Njye narakijijwe, nkizwa narakomeretse, noneho nkajya nseka ari uko nibagiwe gusa, ariko nkajya mbona n'abandi bene wacu badaseka. Ndavuga mu rusengero, nkagira ngo kuba umunyamwuka ni ukudaseka, kumbe twarumiwe. Hari abantu batakira urukundo, batanatanga urukundo. None niba uwo muntu ari wo ameze atya ari mu rusengero, tuzamwohereza kubwiriza ku aho yirirwa ku isoko, ntazahava basangiza ibikomere? Ikindi, abantu benshi mu muryango ntabwo bubakiwe indangagaciro. Umunsi umwe nari ndi ahantu muri hoteli n'umuhungu wanjye, hanyuma haza umupapa ukuze, arangije ajya nabi, ajya adafunze umunwa, bivuga nabi cyane. Twese tunanirwa kujya, turahaguruka. Noneho tugeze hirya turaganira, ndamubaza uriya mupapa. Yari umupapa yaje gukoresha inama aho hantu, yari umuntu ukomeye. Ndamubaza: "Uyu muntu yagize ikihe kibazo?" Aravuga ngo papa ngo byapfiriye iwabo mu rugo, ngo ari umwana niho byapfiriye. Ndamubaza: "Se kuri iriya myaka urabona yabikosora?" Avuga ati: "Oya, ntabwo byavamo, ntabwo bamubwira gufunga umunwa." Hari abantu batahawe iby'ibanze. Nari mvuze ngo iby'ibanze mu muryango aho bavuka, kandi ibyo nibyo bizana intambara mu bwami bw'Imana. Ikindi, dukwiye kumenya no kwishimira imiterere yacu, tempérament, ukamenya uwo uri we, hanyuma ukanabyishimira. Ntabwo kuba mvuga make bikwiye kuba ari ikibazo. Hanyuma kuba uvuga menshi nabyo ntabwo biteye ikibazo, ahubwo dukwiye kwishimira ubudasa tukabwizihiza. Ntabwo abantu bose basa nawe. Ibyo twagomba kumenyera mu muryango. Mu muryango niho twagomba gutorezwa kuzuza inshingano. Mwarabibonye ko imirimo y'urusengero ivuna abantu batageze kuri 40%, nibo bahora bavunika. Hari abandi baza twabahanaguriye intebe, twabateguriye, twabaririmbiye, twakoze sonorisation ivuga neza, akaba umuconsommateur umwaka wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, kandi ukabona aranyuzwe pe. Hanyuma mu muryango niho umuntu yagomba kwishimira uwo ari we, kumenya identité ye. Nanone niho yagomba gufashwa kumenya icyerekezo cye no kugira itsinda yemererwa kuba aribuzwamo, umuryango, umugabane, igihugu. Hanyuma ikindi, ibyo byose mvuze, ibyapfiriye mu muryango aho tuvuka bikwiye gukosokera mu muryango wa kabiri witwa itorero. Abo bantu bubatse gutyo tukabohereza ahantu hose. Hanyuma ikindi, tugomba gufatira urugero ku batubanjirije nka Yesu na Pawulo. Sinzi uwagarura Pawulo kugira ngo arebe ibyo twigisha niba ari byo yasize avuze. Muzi ijambo yavuga? Yahita avuga ngo: "Ninde wabaroze?" Agahita agenda, kuko ushobora gusanga ibyo yasize avuze atari byo tuvuga. Cyakora Bibiliya tuyivugisha ibyo dushaka kwivuga, ibyo dushaka kwivuga atari byo yavugaga. Ndashaka gusoza tugasenga. Mu by'ukuri, ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bukwiye kwigishwa mu nzego zose z'igihugu, binyuze mu kwerera imbuto abo tubana n'abo twirirwana. Hanyuma dukwiye kureba niba ubuzima tubayeho busa n'ibyo tuvuga. Dukwiye kwitoza kugira ubufatanye n'abandi bafite impano zitandukanye n'izacu kugira ngo twuzuzanye. Hanyuma dukwiye kumenya ko umuhamagaro w'Imana ari amahanga. Kuva Imana ihamagara Aburahamu, ahantu hose uzabona havuga amahanga cyangwa se havuga isi, ni inshingano nkuru, ni ukujyana ubutumwa bwiza kugera ku mpera y'isi. Hanyuma dukwiye kwitoza gukoresha uburyo bwose bushoboka Imana iduhaye mu gukwiza ubutumwa bwiza. Hanyuma tukigira ku bantu batatsinzwe mu buzima. Kuko idufatira ingero ku bantu bananiwe? Kubera ko tuzi ko urugo rugoranye, urubyiruko rumaze guhahamuka no kwibagirwa gushaka. Baravuga ati: "Nzashaka umuntu mbyarana nawe umwana ariko ntasagaye urugo." Kubera iki? Abantu buzuye kuri YouTube ni abantu bavuga urugo nabi. Mwe mwubatse nziza mwaricecekeye, ariko umenye ko bizagira ingaruka ku bana banyu. Biragoye kwizera ko wabona umushumba muzima, kuko abavuga abashumba babavuga mu buryo bubi. Reka mbabwire akantu: nubona umuntu ushyira itsinda ry'abantu mu gatebo kamwe, uzamenye ko ari indwara yo mu mutwe. Nta tsinda ry'abantu ryose riba ribi. Umuntu ashobora kuba mubi ku giti cye, ariko nta tsinda ry'abantu rishobora kuba ribi ryose. Twunamishe amaso dusenga. Imana izaduha imbaraga, Umwuka Wera izamuduha, ariko twiteguye kugira icyo tumarira Kirisita aho twirirwa. Hari umuntu yumva twasengana, yifuza gushyira mu bikorwa icyo Imana ivugana nawe? Nta kintu Imana yagusabye gukora ukaba utarabibashije kubera ibibazo byawe wenda bitarakemuka? Mana, mu izina rya Yesu, tugushimira ijambo ryawe: "Muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya." Wari uzi ko dukeneye izo mbaraga, ariko dukwiye kuba stratégique kugira ngo tubashe kuzikoresha no kuzigeza aho zikwiriye, ngo abantu bakumenye ko ari wo Mukiza wenyine. Iri torero risenze iminsi 21, hari n'indi twasenze mbere yaho. Turasenze kugira ngo usubize kwifuza kwacu twese, udusukire ubwo buntu, utwubake, uduhe n'imbaraga zo kugira icyo tukumarira, tubashe kuzana abandi kuri Kirisito. Hagurutse urubyiruko rwacu mu mbaraga zidasanzwe, babashe kuzana impinduka nziza. Ubaka abagabo n'abagore babashe kuguhagararira aho birirwa. Ubuntu bw'Imana budutwikire mu izina rya Kirisito Yesu, amen.